misi tutavuze ngo ni muhana muri Efeso ntabwo kandi iyo tugiye ngo ni mujyana muri Kristo kuko nta kindi kintu twakwifuriza kuko twari turi mu murimo wazutse abagendana n'ubutatu butagatifu barangwa n'amahoro nta kintu amahoro ni neza bavandimwe tuyakone tweshemere komwe bamigabe makobe kwibutsa kozeteka mamewese amahoro kozeteka kuwitagiye amahoro ni neza bavandimwe tuyakone tweshemere komwe bamigabe makobe kwibutsa nta kindi kintu abagenda n'ubutatu butagatifu bagomba kugaragaza n'amahoro. Niba ubuza mugenzi wawe amahoro kubera impamvu izi n'izi, hari izo wikururira, hari izo ukururirwa, bwira Yesu ati rero ndashaka amahoro kubaho nanjye nkayahabanje. Umusaruro wa gatatu mu rukundo. Abagendana n'ubutatu butagatifu bagomba kuba bakundana kandi bakize nta kwishishanya. Urukundo ruranga abapesona batatu niko bagombye kuranga abagendana nabo. Urwo rukundo rero ngo ni rwiza cyane. Niyo mpamvu ngo twebwe abantu twagiriye ubuntu bwo kuba n'umwuzuro w'amasezerano y'Imana, ubutatu butagatifu bukatuzamo tukaba tugendana nabo, tugomba kurangwa n'urukundo. Urukundo ni rwiza iyo mwizeranye, urukundo ni rwiza, urukundo ruruta byose. Iyo ukunze ugakundwa umva bikunyuze, yego mana, urukundo ni rwiza iyo mwizeranye, uza nijoro y'abamarayika, yego mana, urukundo ni rwiza iyo mwizeranye. Abahawe amasezerano y'umwuzuro rero w'ubutatu butagatifu kuri Pentekoste nta kindi kibaranga n'urukundo rutuma mwizerana. Ngo amasezerano inshuti si amatage, iyo ukunda ugakundwa wumva bikunyuze. Niba ukundwa n'ubutatu butagatifu ukemera kuza guturana nawe, siko Yesu yatubwiye se? Muvandimwe yanditswe na Yohana yagize ati rero nimukurikiza amategeko yanjye, mukunda ijambo ryanjye, nanjye nzasaba Data abaha umuvugizi kandi muzabana nawe iteka ryose. Ngo unkunda amenya ijambo ryanjye, ngo niyo mpamvu jyewe na Data na Roho Mutagatifu tuzaza tukabana nawe. Ubuntu bwawe bweze kubwire. Icyo dusabwa rero nuko tugomba kurangwa n'urukundo. Umusaruro wa nyuma rero navuze ko ari mwinshi, njye nahise mwine. Umusaruro wa nyuma uranga abagendana n'ubutatu butagatifu ni ukugira neza. Kugira neza